Ukuvuga ngo ubundi hari ukuntu abagabo bajya bitiranya isugi n'insubirane. Isugi yo ni umuntu utarabikora n'umunsi n'umwe. N'isubirane, isubirane ni wa muntu ushobora kuba yarabikozeho rimwe, uri kumva? Ariko yabikora agahita arekera kubikora nyine, ubwo akaba yarabikozeho rimwe. Kandi umva, ntabwo umuntu nyine mwabikora rimwe noneho n'isugi ngo ahita agushwanyaguza cyane. Kandi ari kuryoherwa. Nyuma rero nibwo yumva ko igituba kiri gutonekara nyine, biba ari gake kuko urumva aba yamusugiye neza. Ikibi ni wa wundi uzagahita gucumita vuba vuba, ariko niyo mpamvu usanga akenshi nk'umuntu bafashe ku ngufu. Hanyuma rero umuntu w'isugi we, kuko urumva aba atarabikoraho n'umunsi n'umwe, ewana niyo ujya kumutera finger arababara. Bisaba ngo niba nyine wenda ugize nk'amahirwe akaguha ukaba ugiye kumurongora, ni ukuvuga ngo ntabwo uzaza ngo uhite ushyiramo imboro nk'uko wafata nyine nk'uko warongora umuntu usanzwe, oya. Ni ukuvuga ngo niba ugiye kurongora wa muntu w'isugi, uraba nyine wamuteguye, ubona ko yashyukwe. Buriya nawe hari ukuntu ashyukwa, ububobere nyine bukaza nyine no ku gituba inyuma, ku buryo ukora ku gituba ukumva haroroshye, ariko ukaba utakinjizamo imboro. Twe tukiri kurebera hamwe se ni gute ushobora gutereta isugi, ni iyihe mitoma ushobora gukoresha kugira ngo ya sugi iguhe. Hanyuma mu gihe yaguhaye rero, ni gute ushobora kuyigora kugira ngo n'ubutaha uzabashe kurongora ya sugi? Ubwo rero uburyo bwiza watereta isugi, ni ukuvuga ngo bakunda kwimana kuko baba batarabikoraho n'umunsi n'umwe. Bigusaba kugenda gake, bigusaba kugenda gake, bigusaba mbese nyine kugira ngo nyine ugire nyine ubone kuba warongora isugi, nyine ni ukugenda gake, ukajya ugenda umutera imitoma gake, uko we aba yumva ko byanga bikunda n'umurongora azababara, kuko byanga bikunda bitewe n'ubwoba. Mbese baba batinya imboro cyane, ariko nabo barashyukwa, nabo barashyukwa. Buriya kubimubwira mu magambo ashobora wenda nko kutaguha. We buri kugira ngo ufatishe isugi neza, kuba wenda yaje nko kugusura, ushaka nyine ushaka nko kuyirongora, wenda ukaza ukamwicara imbere, mugatangira muganira nyine ibintu nyine biri aho, nyuma ukagenda umwinjiza muri mood nyine, umubwira ku bintu bijyanye no kurongorana, kubimubwira ko buriya nawe yagukunda. Rega nabo barashyukwa, ukagenda umukoraho. Iyo atangiye gushyukwa rero, kandi buriya isugi iyo ko aba atararongorana, umukozeho kumwe ngo mu muhanda ngo iki, aritarutse akagwa nka hariya, akavuga ati: "Ntiwongere kunkoraho," ahubwo mukaba mwanarwana. Ariko nk'iyo mwicaranye gutya nk'uku mu ntebe, nyine mugatangira muganira, ibyo kuganira bikavaho, ugatangira umukoraho, umuganiriza, ukamubwira ati: "Shuti rega mfasha nyine tubikore, ntabwo ndi bukubabaze." Mbese nyine ukajya umubwira utugambo twiza. Buriya abakobwa bose bakunda umuntu ubabwira ngo uri mwiza. Uzi ko umukobwa niyo yaba uzi ko ari mubi, ukamubwira ngo ni mwiza, nyine biramushimisha. Ugatangira nyine ubimubwira, nyine nyine mbese uko ugenda umuganiriza twa tugambo nyine turi sexy, ukagenda umukora ku mabere, nawe iyo atangiye gushyukwa ntabwo yongera kwitarutsa, arakureka. Hanyuma ukagenda umukoraho, bikagera naho noneho ukora ku gituba, kuko buriya igihe umuntu akubwira ati: "Sindabikoraho n'umunsi n'umwe," ukanga kubyemera, ukavuga ati noneho byongeye yari i Kigali, aravuga ati: "Reka reka," ati: "Izo njuga ntabwo zamfata." Rero kuriya iyo ugenda umukoraho, ashobora kukwemerera ugakora no ku gituba. Buriya igituba cy'isugi ni igituba kitararongorwa n'umunsi n'umwe, batarashyiramo n'intoki. Mu gituba cy'isugi niyo ushyizemo agatoki arababara. Ni ukuvuga ngo ubundi hari ukuntu abagabo bajya bitiranya isugi n'insubirane. Isugi yo ni umuntu utarabikora n'umunsi n'umwe. N'isubirane, isubirane ni wa muntu ushobora kuba yarabikozeho rimwe, uri kumva? Ariko yabikora agahita arekera kubikora nyine, ubwo akaba yarabikozeho rimwe. Kandi umva, ntabwo umuntu nyine mwabikora rimwe noneho n'isugi ngo ahita agushwanyaguza cyane. Aho ngaho rero nk'iyo uretse kubikora agashira wenda nk'umwaka utabikora, nyuma iyo ugiye kurongorana n'umuntu ashyiramo imboro ikabanza kwanga kujyamo, ariko ubwo ntabwo ubabara nk'isugi, uri kumva? Ikindi, nk'iyo we yashyukwe, gushyiramo imboro ntabwo biba bigoye, asunika nka kabiri imboro ikajyamo yirukanka, kandi we aba ari kuryoherwa. Hanyuma rero umuntu w'isugi we, kuko urumva aba atarabikuraho n'umunsi n'umwe, ewana niyo ugiye kumutera finger arababara. Bisaba ngo niba nyine wenda ugize nk'amahirwe akaguha, ukaba ugiye kumurongora, ni ukuvuga ngo ntabwo uzaza ngo uhite ushyiramo imboro nk'uko wafata nyine nk'uko warongora umuntu usanzwe. Oya, ni ukuvuga ngo niba ugiye kurongora wa muntu w'isugi, uraba nyine wamuteguye, ubona ko yashyukwe. Buriya nawe hari ukuntu ashyukwa, ubu bubobere nyine bukaza nyine no ku gituba inyuma, nyine bukaza no ku gituba inyuma, ku buryo ukora ku gituba ukumva haroroshye, ariko ukaba utakinjizamo imboro. Hariya rero nyine ugenda, niba ugiye kumurongora nyine, ntabwo uyishyiramo nyine nk'uko nabikubwiye ngo uhite uturubika. Oya, urabanza ukayifata ukamera nk'aho uri kunyaza. Hariya rero ufata nyine ufata imboro yawe ukamera nk'aho uri kunyaza nyine umutwe w'imboro. Noneho hari n'igihe aba ari isugi, noneho yaranakuriye. Uzi ko hari isugi zinyara? Ubundi umuziro ni uguta ucumita cyane nyine, nk'aho ujya gucumita umuntu usanzwe. Hariya arababara agata navuga ati: "Ntiwongere kuyinkozamo." Iyo ubanje ukamera nk'aho uri kunyaza, ukagenda unyaza gake gake, hanyuma hahandi ubona ko hatangiye kuryoherwa, ububobere buri kuba bwinshi, ugahita nyine usa nkaho ucumita, ariko ntuhite ucumita nyine cyane, ugacumita gakeya, ku buryo nyine wumva ko hari nk'akantu usunitse. Ukongera ukajya ugenda unyazanyaza gake gake, unyazanyaza gake gakeya. Uko agenda aryoherwa ugenda usunika usunika, kuko hari isugi ziva amaraso, hari n'izitava amaraso. Iyo ava amaraso, uko ugenda usunika nyine urumva tugenda tuza, ku buryo imboro ishobora kujyamo, ariko ubundi aba ari kuryoherwa, kuko yongera kumva uburibwe nyuma iyo imboro yagezemo. Ubwo rero aba ari kuryoherwa ku buryo kabisa wa wundi uva amaraso ushobora kumurongora ukagira ngo ari mu mihango, kandi ari kuryoherwa. Inyuma rero nibwo yumva ko igituba kiri gutonekara, nyine biba ari gake kuko urumva aba yamusugiye neza. Ikibi ni wa wundi uzagahita gucumita vuba vuba, ariko niyo mpamvu usanga akenshi nk'umuntu bafashe ku ngufu cyangwa se bakanamutera sida, kuko urumva yahatirije na ya maraso n'iki, ugasanga ntabwo bigenze neza. Cyangwa ugasanga nk'umuntu arakubwiye ngo ni isugi, ukanga kubyemera, wajya kumurongora nyine ugahita utikagura cyane. Uzi ko uriya mukobwa atakongera kuguha, kuko abifata nk'aho uri umugome. Kuko nanone hari igihe umuntu akurongora akanayakanuye amaso, akamubwira: "Webwe hariho umuntu ari kukurongora, webwe ariko unabareba." Ajya areba kugira ngo hose ngo ni igisimba n'iki. Nyine urumva ku muntu w'isugi utabimenyereye, utarabikoraho, na kuriya kuntu uba ureba n'ibibaraga, nkavuga ati: "Iki kintu gishaka kunyica." Ushobora kuvuga ati: "Iki kintu gishaka kunyica." Noneho bigatuma noneho bihumira ku muriro, noneho agahita kwanga, ku buryo niyo mwaba mukundana yatuvuga ati: "Wapi kabisa, wapi." Ubwo rero ni ukuvuga ngo nyine nk'uko ndi kubikubwira, nyine kurongora isugi nyine ni uko nguko, ni ugutereta, ukayitwara gakeya, ukayinginga. Buriya abakobwa bakunda umuntu ubinginga, ukamuha keya, mbese ku buryo we kubwe yakikuzana akakubwira ati: "Njyewe rwose ndaje, basi bariho binkorera, basi aka gaseke bariho kampfundurira." Ubwo rero urumva nk'iyo ugiye kugira, nk'iyo nyine aje ngo ubimukorere, ukabimukorera nabi mugashwana, urumva biba ari ikibazo. Bisaba rero nyine umurongore nk'uko mbikubwiye, nyine ukabanza ukamutegura, ukabikora kuriya nakubwiye, ukamera nk'aho nyine uri kunyaza, ukirigita, ugishimashimaho. Noneho buriya umukobwa iyo yashyukwe ntabwo nyine yakumva uburibwe ahari, birakurya ariko nyine mugana ukumva biranaryoshye. Ubwo rero ushiduka wamusugiye, kandi akenshi buriya iyo usugiye umukobwa, iyo mukundana hari igihe birangira nyine mubanye. Buriya hari n'abatipe bavuga ati: "Njyewe n'umukobwa w'isugi, uko yaba asa kose, ntitaye ko asa, nahita murongora nkamugira umugore." Ubwo rero nuko barongora isugi, nuko bayitereta. Niba utari ubizi rero ubimenye, kugira ngo, kuko ndabizi niyo yaba ari umugore ufite umugabo ntiyarongora umugore umwe, kugira ngo nibigeraho nyine uhura nayo, cyangwa se nibishoboka ko uhura nayo, uzamenye uburyo bwiza wayirongoramo. Ubwo rero kanda subscribe, ukore comment, share, like. Nanjye nguhe ibiganiro n'inyigisho. Ikiganiro cyacu cy'umunsi tugisoreje, kandi ibiganiro byacu nakagaruka. Cawu cawu, turabakunda.